Fireman ati ibyo se mwabinyitiriye mwabingeretseho kweri mukareka gushaka kibati mu manager bi Burundi baguza abakinnyi abanyamakuru b'ibisambo mwabaretse ibibazo abantu bahura nabyo ariko urabona afite izo mpungenge nawe nawe arabireba akabona ko harimo kibazo akajagari kari muri APR niko kibazo naho ibi bihe bibi n'umusaruro mubi wa mugano ushobora kuba wanaboneka mu gihe runaka muri APR tujye muri APR FC muri APR FC amazi iminsi arimo uruntu Runtu wa mugani oya ni uruntu ubwo urwo runtu rero ruraturuka kuba ikipe idafite umusaruro mwiza ahanini muri pre-season cyangwa se no mu marushanwa agiye yitabira arimo Sekafa ikipe ntiyitwaye neza ibyo rero byakize ku gitutu yaba umutoza yaba abakinnyi baguzwe Chairman ati ibyo se mwabinyitiriye mwabingeretseho kweri mukareka gushaka kibati mu manager bi Burundi baguza abakinnyi abanyamakuru b'ibisambo mwabaretse mukavuga ngimbe akaba rije mu bigereka byose oya Chairman ntabwo ibitwabyemera nange mbaye ntangaje ntabwo twabyemera nyine ugende ukabigira ku bandi niba tuniza aravuga ati icyo gisambo ko ari je kiba wabaye ari je ubwi ari je ubyemeza iyo bihumugisha none se umuntu wandi je gisambo yiye nyamara mudanaza yavugishije uko umuri mo cyamanje wabazanye oya ni cyo wihumugisha twese turawuze abazabibaza chairman si twebwe barahari kuko ni abayobozi ba peri barahari bakuru ne yewe niyo mina defo ariko ubu ngubu nyine batumije mu nama nako batumiza bariya batumiza chairman nange nakubwiye abazabibaza chairman barahari ni bariya abayobozi bakuru b'ikipe ya peri ne yewe na za mina defo ariko twebwe nk'abasesenguzi duracengera tukareba tukavuga tutese gitera ninde ese koko ni chairman kwasanga tari wowe rero chairman kuko harabo washyizeho bijyanye na kazi chairman ramugira inama yo kutigerekaho umutwaro ngewe nabo ya wigerekaho wenda aza nyine byo kuwigerekaho byanze kunze najya muri ya nama y'abakuru be bazamugira bati ubwo ni wowe nayo nuko nanze ariko twebwe nk'abasesenguzi biganiraho cyane nayo yabaye nimugorobe ariko twebwe nk'abasesenguzi ntose niba yabaye utayiganiraho gusa kuko nago ndamenye imyanzuro urumva Faustin twebwe nk'abasesenguzi tuzakengera tutariko rero chairman yari ari mu kazi runaka harabo yari yarasizeho abangaba bagiye babitwanga twanga urumva tukagenda tuvuga tuti mu gihe yari ari mu zindi nshingano z'igihugu abo yasize muri ibyo bya peri bagiye babitwanga twanga bahese yasize baba bagiye kuko ntiyigeze ajya kugura umukinnyi none se niba bamuhaye bamubazanye atabanje kubareba wabareba hehese none se niba mwohorezaga video no kugana n'abakinnyi n'ibiti byose n'ibisabwa oya no gusoma profile nk'uko azisomye hano oya president uzi chairman icyo twamunenga ni igihe yaba atarotorije ko amafaranga atangwa ahubwo ngo abakinnyi bagurwe kandi arimo kukubwira ati ibintu byose bimbazwe mu mupira iyo mijugujugu yanjye muyituke gihe ariko se rone dugo singa kukubwira ati abo bazana igihe ubemeze ni umugisha none nukwanga nkuko Jean Fidèle yavuze ati namenye mwigira ibyo mubaza ni gihe mubibaza ni nka kwakundi none se mwe mwarabyemeye woyi none se rone ni nka kwakundi utoteze umwana ushaka se reka duhere ku mutoza ubu chairman ni ujya mu kibuga gatoza ariko ni wamuzanye nyine nko ati ni mu mutuka mumenye ko nanjye muntu oyibye se buje se mu mupira twebwe turabizi niba umutoza bamuhaye akazi agatsindwa cyakoze icyo tuzanenga chairman ni igihe umutoza azaba atsindwa akaguma ku buyobozi kandi atsindwa ubwo nyine iyo mpamvu nyine tugomba kumwimba niba kwibwirira ati abo bantu niba binjiyemo ni njye ubikonfirima ko binjiramo urabigira ngo se bigende gute ibyo ni uko ushaka kubakuraho umutwaro ariko twebwe tuzakomeza tuwubakorere umutwaro wowe abazawugukorera n'abandi twebwe tuzawukorera abo twagiye tubona kuri tere sibyo se noreze ko wajya gufata APR hano ukayikicurije cyangwa ugati umutoza niwe ndi kureba APR bikombe yatwaye byitiriwe APR ko kitari yurirwa ko ikigo bishyize none se nangereka nkubaza kuki bari abantu bakurikiranwe ariko ati bakoze ibyaha ku giti cyabo nabo rero nangereho ndareba ariko aba barokirita ubwo rero uri kubwira chairman uti irukana ibisambo chairman ibisambo byere kukubindikiranya ngo uwikorere umutwaro wabyo kandi bigaragara abaguze abakinnyi ngo nyine nabona byaramupfunyikiye azabirukana bakuguriye abakinnyi babi nabona baramupfunyikiye azabirukana ariko nabirukana niba mwumva neza uri kuvuga ati chairman ashobora guhugira mu kandi kazi yifite yego ntamenye iby'ibyo bisambo biri kwiba ibyo bisambo cyangwa se n'uburyo biri kuvangavanga ikintu aha reka nkwereke wagira ngo chairman hari aho azi ibisambo nk'ibisambo by'abanyamakuru wagira ngo chairman bimwe na bimwe hari aho abizi kubera iki se hari abo yashyizeho babazi
ari nabo bagiye kugenda babarokrita ngo uyu nguyu atazagira gutya atazagira gutya abo sabambe wowe kuri kokereza ko atarakrokrita hari abandi bagura abakinyi ubwo nyine ndiye se bandukrita bankuye he hari abandi rero bagura abakinyi wagize ngo gucemane hari aho abaziranye nabo sabo yasanze aho ngaho nubundi basanzwe baraho ngaho urumva ibyo rero turi bubaze chairman icyo tuzamubaza cyambere nige ikindi kandi nanone Faustine nge nemeza ko hakiri kare chairman nti akaba yagira igitutu igitutu azakigira kandi na watagishize nubundi yaragitse nubundi sezishize yaragitangiranyereye imutikura bitatu kubusa abafana baririmba froje campagne yo kuririmba froje iraba abantu baramimuteza baramutera baramutera hafi yo gucaka ko bamwiruka nakiri kare hanyuma ariko byarangiye sezo froje atwaye igikombe baramusezera ariko igikombe ntabwo aricyo barakimenyereye kugitwara none bo barashaka iki kandi umupira wacu uko wubakitse pre-season ishyira n'abatoza kugitutu mbwira nyine icyo bashaka haperi gishaka ni intego ngari za bindi twavugaga ko ariko nta ntego igira n'ibyo navuze nyine cyo navuze nta ntego nta vizio ni wabwa haperi ngo irashaka iki icyo nabonye sibyo muri iyi press conference yari yo kunyomoza cyane pre-cha bwana chairman kurusha uko ubabwira intego ya APR ariko reka tubanze tumwumve tutamuvugira turebe koko ese koko niwe chairman niwe turi bu blaming ku musaruro uri kuboneka mu ikipe ya APR reka tumwumve gatoya ariko tutaramwumva ubundi hari ibintu bitahozeho muri APR Faustine so kuvuga ko APR ibihe bibi itigeze bibamo hari giye yanatsinzwe n'imikino ingahe harya Denis yamaze imikino ingahe hari igihe yatwaye igikombe cya championnat reka leo ni reka twatumwe ibyo turahita tubisesengura twete dukomereza gikomeye nuko ibintu byayo biri kujya hanze mu buryo bworoshye kandi noneho n'abantu bakayirwose bakayizoye ukabona buri muntu ari aho ngaho gukora ibyo yicakiye mu kipe ya APR urabakangura nyine mbese akajagari kari muri APR niko kibazo naho ibi bihe bibi n'umusaruro mubi wa mugani ushobora kuba wanaboneka mu gihe runaka yego reka tumwumve turagaruka kwabanje kwanza kubihanganisha ku buryo ntanibira match kwa twarayitsinzwe n'ibintu bibabaje ari kuri bo ari no kubuyobozi ari no kubafana ari no kuba n'abandi bose bashinzwe iyi ekipe arimo kubereka yuko ibyo twa musaruro twabonye tarushimishije tunabakangura yuko bagerageza ibishoboka byose bakareba ko batanga umusaruro mwiza watuma bongera kubabanisha neza n'abafana kuko nicyo abafana babifuriza yakora ari zitashimishije ariko umupira bibaho ariko niko tugomba gushyiramo ingufu kuri match y'ubutaha tukareba icyo twakora cyatuma ekipe yacu itsinda yongera guhagarara neza yongera kuyibanisha neza n'abo bafana bose baba bashyigikiye ekipe yabo nabanza kubashimira kuba warabonetse ari benshi n'imifanire yabo nshimira n'ubuyobozi bwabo muri rusange byari bishimishije icyari cyababajemo nuko hajemo gutsindwa ariko imifanire yabo yari ku rwego rwo hejuru gushimira tubonera gushimira n'ubuyobozi bw'abafana ariko tubona no kunabasaba yuko twabasaba gukomeza gushyigikira ekipe yabo kuko nta muntu bayisiganira nta muntu utari nyiri ekipe iyi ekipe buri muntu wese afite ubushobozi buri muntu wese arayikunda atanga mu buryo bw'ashoboye yaba mu mifanire yaba mu buryo bw'inkunga yaba uburyo bw'amasengesho so nicyo tubasaba abafana bakomeze bashyigikire ekipe yabo kuko kuba twaratakaje igikombe ekipe wayitererana witererana indi so ni ikintu cyangombwa cyane tubakomeza kubakangurira bakomeze baje bafashe ekipe yabo natwe nk'ubuyobozi n'abatoza icyo cyuho bagiye babona ibibazo bagiye babona numva twese twarabibonye tuba dufite n'uburyo tunabiganira twumva ibyo ari byose bigomba gusohoka kandi koko uranabibona yuko dufite icyizere ko bizakosohoka assessment yanjye navuga numvaga sinzi aho numvaga bavuga bamubara ku giti cyanjye ko ari njye bamuzanye ibintu byose muri ekipe ni njyewe hari abakinnyi bagiye babaza njyewe ari n'umutoza nta hantu umuntu yabyigezaho nk'umuyobozi nka chairman wa ekipe umusaruro mwiza n'umubi wa ekipe wose ugomba kubazwa njyewe
lakini cyitangaza umutoza rero nyuma romose ameza abiri ndatekereza ko nawe option izo ahisemo gutangiza ashobora ko arazitangije yizeye yuko ntacyo zamufasha yari byose nawe arababaye ino unaganira nawe urabona ko nawe umusaruro utamushimishije hari byari bimushobokeye hari byamugoye kubera ko cyane cyane twashakagamo ingufu mu busatirizi ariko tuza gukubitana niyo nicyo kibazo cyaho benshi batanambaye numva yari yose nawe ari mu kazi arabizi ko afite ikibazo mwuko harara ubona mwuka umusaruro ko abantu batawishimiye yaba ari abayobozi yaba ari abafana arawureba arawuzi so iyo muganira nawe aremera yuko hari ibyo agomba gukora hari ibyo agomba kuba yakongeramo ingufu uko agenda areba ekipe ko agende ihinduka kuko tukaba twizeye yuko nk'abakurikira imyitozo urabona hari ibyo ubona ariko arahindura hari ni byinshi iyo abantu bataba mu myitozo utamenya se twavuye Tanzania abasibye umunsi umwe ibiri basibye kuziye mpamvu niye mpamvu abo bagize ibibazo by'amatere synthetique kuyakiniramo baka si yitageza mu myitozo rero ntago umenya ibibazo abantu bahura nabyo ariko urabona afite izo mpungenge nawe arabireba akabona ko harimo ikibazo akabona ko ari cyo yatanga cyane iyo batatsinzwe bagatwaye igikombe bibabaje kuri twese ariko umutoza twamushatse arabishoboye twe turabizi ko abishoboye umusaruro mubi bazawutuboze turabizi ko abishoboye ibyo byo nanabyama ko abishoboye uwo muhasesinga aho yaba ari hose uburenganzira bwiwe amarangamutima yazamo rimwe na rimwe bituma hazamo n'imvugo itari nziza ari umutoza ashobora kuba mubi yaba mubi bamuvuga ko ari mubi ariko gutukanana ntago ari ikinyabupfura cya kinyarwanda nubwo twakoresha ariko yaba mubi niba nabivuga hari ukuri yaba afite kuko umusaruro niwo ubara muri byose so reka rwanda niwo musaruro ibindi byo bazabitubaza naho kuba ari igihe bamuzanye n'igihe bamuzanye n'igihe bazanye abakinnyi n'igihe mbazwa byose aha muri ekipe nta kintu rero ntawe twabikwepera nk'ubuyobozi bwa ekipe murakoze cyane yes chairman w'ikipe ya PLC Colonel Richard Karasirati ntabwo umutoza bamwasesinga aribo bamuhaye akazi ati kandi niyo utanageza ku myitozo ntabwo wapfa gusesengura ikipe ariko ishyamba riba ryagurumanye ntaho wabe nkubwire ikibazo APR ifite si n'ikibazo ngewe nababwiye ngo cy'umusaruro kuko si ubwa mbere APR igeze gutya ikagira akantu k'umusaruro krize ntabwo igeze ibura urabyuka kwa ngoma byarabaye bagera nabo bakubitwa abaririmba urabona urumva urabyibuka APR tekinike yayo yamanye yagumanaga ibintu byayo ntabwo Leonidas si cyo kibazo wenda mbona cyane ejo twabyise indangagaciro zacu ariko APR yakoze ikintu gikomeye ari nacyo nyine chairman abakunzi ba APR bamwe bakomeza kugarukaho ikipe ye yayizanyemo abantu barayivangavanga baturutse mu yandi makipe bahagamijwe inyungu zabo batari mu nyungu za APR icyo nicyo kibabaza cyane cyane abakunzi ba APR noneho byakubitiraho nuko umusaruro ubaye muke buryo umusaruro ubaye mubi abantu bahita batangira kugira gute gusesengura imvo n'imvano utuntu twose turi mu ikipe yabo tutabashimisha yewe siko mbibona sibyo APR Football Club uvuga yo guhera biza 2018 kujyana nyuma ya covid kuzamuka n'ubundi yataye izo ndangagaciro sibyo ntubivuge nonaha urumva guhera 2018 kuzamuka hejuru sibyo APR yatangiye guta indangagaciro zayo sibyo ibyo sinjya kugwira detaye aho byaturutse ntabwo ugiye kuvuga umuyobozi uwo ari we wese urumva sinshaka kubikuzanamo n'uwo bizanye n'uko byagenze uyu mwaka sibyo ntibije uyu mwaka ariko uyu mwaka aho birakabije oya ukabya kwabyo ushobora gusanga bitewe n'umuntu urumva n'uburyo karakteri ze zimeze chairman uhari n'uburyo ashaka ko ikipe imanajingwa wenda foruma yabo abantu batarajyanisha nabyo ariko mutangaza so wowe utubwira ngo azajyazanye indi nyungu rero nidaze reka tumwumve reka tuba tumwumve urumva foruma ashaka gutwara APR cyangwa n'ibyo bamusabye bayimuhaye sibyo
ishobora kuba ari politike ya APR yahindutse ahubwo abantu batarakira sibyo politike zana bareyo nabayovumwe mu ibyo wena nibindi turabijyaho sibyo ibyo turabijyaho sibyo ahubwo abantu bataramenya ubundi societe nyarwanda ku rwego igezeho igomba guhinduka kandi kipe kugenda na gute sibyo ibyo nibyo nimpinduka iri muri APR ubu mwese abantu babifashe nta byintu byabaye social media umuntu wese asigaye yicariwe akavuga none se mutangaza ukemeza ko nta gikuba cyacitse cyangwa nta igikuba sindakibona kuri icyo rero nidaza komuza avuga ati harimo yewe igikuye nabo bantu bayinjimo ariko ikintu rero cyo kujya ikintu murapfa nawe foste ugiye ni ikintu kitwa kwivuguruza umwanzu muravuga utubwira oya reka nyine oya ariko ibitekerezo bigenda byiyongera oya reka mubwira none da oya rero nida nanjye sinemera icyo analyse udevelope ibitekerezo oya ariko ari cyo abantu bashobora gufata nko kwivuguruza foste nyine umunsi umuti haperi bayambuye ba nyirayo wongere ka nyine ngiye kugusobanura ibyo nagiye kugira none navuze ko bimaze imyaka kandi siko bimeze siko bimeze none ubundi uti ni impinduka zicaka kugendana oya hari impinduka nari ngiye kujyaho nari narakugereraho sibyo impinduka rero za aperi sibyo zigiye kunanira Richard kandi abandi babikoze nibigeze bibagiraho ingaruka sibyo urumva abandi barabikoze nibigeze bibagiraho ingaruka urumva ariko Richard ibintu biramugiraho ingaruka kubera iki Richard siwe waje asanga Rusakara yashe urabyemera ubwo abareye uravuga uti baraza abantu baraza Rusakara ntiyagiye mu buyobozi nyine nibyo nari kumbwira ngo Richard we ushobora gusanga hari ibyo yakoze wenda Rusakara ntiyagiye mu buyobozi abandi bo babakize indani baba urumva mushuti wawe wahembye nashaka kuvuga amazina urumva we ntiyajemo gutyo ni Richard wamuzanye ndese uya nyine biri ubizi se ibyo rero byabayemo ariko noneho rero nidasa birangira bivuga ngo mucuti wawe byuvuga ibyo bintu oya bireke ibintu byamaze imwe gese bireke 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 muvuga birangira oya bireke muvuga birangira ariko noneho tangaza kugira ngo tuvugishe kuri none se kuzimu ni wawe ndi yabyitwa kuzimu first urumva Richard se wazanye tu muri aperi eto bamukuyiburayi nabikubwira bireke kumuha kazi mu ikipe ya aperi nka scouting manager Nese se yavuye mu Rwanda. Muri stati za peri uyeze ubona bagenda muri interview ugenda ukanzanye kwambwa ngo wahita bamuhashinze. Stati oya barabivuze kenshi cyane rimwe se. Kwari scouting manager. Bajya kugara. Ya titre yarayifite mutangaza. Chairman CDS uri uyu munsi. Muri press conference. Yajyaga bivuga ati yaje ari umufana wa peri. Yaje ari umufana wa peri. Yaje ari umufana wa peri. Yaje ari umukozi. No. No munyiko no muninyiko niyo titire bamuha nahantu n'acyamana uri huyu munsi nawe avuga ko ari uwarushinzwe kubagura abakinnyi none se ubundi ntabakinnyi yari yarajyanye iyo zaburaye bahe ba jihad yaje muri scouting yabyo cyangwa ari commission manager bamuhaje oya mu buryo ubu naburiya mutangaza ushobora gukora nk'umu agent ukore direct ahanga MFA yaraje arabidusobanura aba agent babakorana reka tubare ko tuyaje ari umukozi reka tubare ko tuyaje ari umukozi abandi bafana bagiye bazamo bo inde nande se nyine abo pastor izi bagiye baza bakaubera ibayizemo bakanyira ugasubirayo oya bose abona amahitamo aha mbwira ufite akazi rero ubundi watutse uyu munsi sarimo nidasa ari gutunga gatoki sarupongo nyine mbwira ufite akazi muri ikipe ubundi ninde kandi ari wowe uhora umuvuga oya nyine muvuge event manager none se sikweto nawe yaje wenda nawe bamwe yaka oya mutahaza rero nidasa abandi ni we vuguriza abo wagiye uvuga cyane abasomaga inkweto abakoze iki abo rero tujye kujyaho niho rero politique niho politique ya APR bavugaga ko APR yiba uyu munsi akaba ari bo bayirimo oya foste niho politique ya APR yatangira niba ngo ntago ari wenyine nawe n'uwo wasomye inkweto wenda waje ejo hari n'abandi wenda nashaka no kuzanamo batanateje ikibazo w'inkweto we nuko cyari kinarenze sibyo kuko hari ibintu mushaka kurenzaho muvuge ngo ni Richard uzanye ibi bintu aka kanya we uko mbona yahise abashyira ku gashorishori abandi bagendaga bafite uburyo basesekamo bitari ku mugaragaro urumva bitari ku mugaragaro ariko Richard muravuga ngo niba ashoboye akazi naze sibyo bigahita bifata abakunzi ba APR sibyo bayimazemo igihe bayirebera buri munsi bavuga ati ariko uyu muntu umuntu wese uzajya utuka APR ni karibu muri APR sibyo ariko ntanubwo urabyemera reka dutwamamaze mutangaza saa tanu zirageze duhite tuza mu kanya hari abarengeje none se nonda kritike zawe ntibagutumira ukajya mukagira mukabinegosha we wari wabona mumutumirayo ariko abandi baraje bahita bafata baraterura kritike ari kritike hari n'ibyo kwita gusebanya imijugujugu n'ibiki byose twabigerekaga kuri eto urabyemeye ya kuko niwe wagaragaraga niwe twabigerekagaho ngaho muri Kenya niwe twabigerekaga none ubu ngubu turabigereka kuri inde
ko nta wundi uhari kandi chairman afite akazi kenshi. Turi mu bagereke turi mu bigereke kuri ba bantu bafite imirimo igize mu izo ni inshingano mutangaza ajya arakantu yavuze ati wenda wasanga chairman adafite akakanye ubushobozi bwo gushyiraho abantu. Ariko yemerewe kujya kubaza abamushyiraho n'urwego rushyiraho imiyoborere ya pera akababwira ati inzego y'abantu dukorana banyaba ariko inzego ko zituzuye yabone dasi ndetse n'umupira wacu niyo Ferwafa sibyo iyo babahaye raporo ya club licensing birimo abayobozi n'ibiki byose atari bya bintu byacu dufufukika tugafata dosi ya Ronnie Das ibyo ni wabyiza urumva twakosubaye na Kiyovu zahawe lisanse kera kandi ubona zituzuje ibisabwa n'ibikino biki sibyo oya amachipe menshi anatagira inzira wavuga ngo gaso gifite abayobozi gifite abitirirwa yafite president yafite itwa chairman nagaruriya Navise pa chairman ariko nagaruri ibyo wabihimba ukandikaho n'izina ry'umuntu uwakomezaga rero uvuga uti mu miyoborere imiyoborere ya mbere sibyo uyu mugabo ikintu kirimo kumugora cyane wenda usanga kiri mu raperi ubona cyamunaniye no kuza kumera nk'uko bagenzi be batavugirwaga cyane sibyo harimo wenda n'urwego rw'inzego babayoboramo sibyo nta muntu kuri APR Football Club umuntu waherukaga ku ipeti ryiwe yarakiri hasi na Alex Kagame ariko wasanga ari koloneli uri kuri division wenda uyobora nka division 1 sibyo cyangwa division ya gatatu ugasanga icyo cyo sinkemera nyine urumva kuko president capitaine Ibrahim Traore nyine ibyo igihugu kandi aho harimo abajenerali nyine ibyo nakubwira umukuru w'igihugu atandukanye ariko neke oya biterwa nuko inzego zubatse oya na colonel negana n'unza na capitaine wayobora ikipe nyine urumva bitewe n'inzego uburyo mwashatse kuziha autonome kugira ngo zigenge sibyo ugasanga nyine bari president wa APR mwamuhaye chairman mumubwira akora ibye yigenge azana abakinnyi nta wundi kaboko kamukoreramo urumva azana abo bantu biwe niba bakubona za cyovazanye n'ubundi arigenga ubizute kuzana abakinnyi ho arigenga ubizute none se abo bazanye ntimuvuga ko ari abarundi bazanye bakinnyi n'abandi abatoza bazanye bawe bakinnyi oya umutoza se nago abayobozi abandi bayobozi se nago bari bicaye oya uravuga ngo bari bicaye ibyanze ukunze no waravuze ati ni njyewe wazanye umutoza cyangwa se ari we byitirirwa kuko niwe bigaragara nka chairman ariko abaguze abakinnyi ariko mutangaza aho ntitubyumvikanaho abaguze abakinnyi twese turabazi ntitubazi isi Ronnie Das nakubwiye ko wazanye umutoza si wowe wambwiye ngo ni Mitima Constant yamuzanye namumurikira abayobozi bandi bo muri APR yabimukiye n'abandi bayobozi bamumutumye none se ntabwo yabibohereje bose bakareba seveze nyine we yarabiboherereje ariko byose biri kuri chairman n'abo bantu yashyizeho chairman ni udereka ni wowe udase waziko ntabwo ni wowe ujya kugura abakinnyi ugenda ubanzanye kare udereka kandi nawe byarangiye abyigarura wabyemeye Ronnie Das ubu urashaka kumena amabanga ubu se ko chairman board ya APR yicaye abo bakinnyi bose sibyo abakinnyi bose bemezwa na board ya APR ntabwo ari chairman wenyine ariko chairman abayatanze raporo kadafi niba arimo sinshuti siwe chairman Shuti ya chairman kadafise ko yabaye muri APR imbere ya chairman. Jado, yabaye imbere ya chairman muri APR. David bayingana. Shuti ya chairman. Yabaye muri APR imbere ya chairman. Mukasa. Shuti ya chairman. None se abazina bakinye bagurirwa bo. Abo bari sene se bakuko na. Nawe rero rivuguruza rero. Nibyo rero twavugaga. Jewe narindi mu murongo wawe. Tureba APR igiye kine. None se abo ba Mukasa bazanywe nani? None se bazanywe nani? Umunyamakuru umwe wagiye. Umunyamakuru wagiye muri Senegal. Umunya duhera. Reka duhera. Abo bose aba tubona bamaze iminsi bajya Tanzania. Shuti ya chairman. Si sabiwe ntagarabiwe wenyine se afa byehore uyu muntu nabwo yabo umuntu we nakubwiye ngo noneho ngiye mbibabwire mu kitwa table yicarwamo abo banyamakuru bagiye Tanzania uvuga nta wicaye kuri table ya APR bejya kwemeza ngo rokrita umutoza runaka nta nubwo bari bazi umutoza wari werutse bavuye muri iyo nama bagenda bakabwira twavuze Constant Constant buri wese buri rwego rega buri wese ati ibyo akora Constant wowe uri kuvuga muri iyi ya board ni chairman bwujyayo ariko atangara na vice president atanga raporo ashingiye kuri bya babandi be bamuhaye ntagari watuma oya ni batuma ntagari watuma umva pe kandi bose twagiye tubaza twakubajije mutangaza vuga body apel kadafi yazanywe nandi na body apel hmm? Na body apel maze ntiyabyandika ngo imuhumurire n'umukwe wagaba anta
Ngo na bodi ape. Yazanwe na nambodi apeli yamwemeshe n'ose cyamusigije kwa. Dukushyamusigije konta. Ya bashingiye kuri raporo yatanzwe nabo bantu bakorana na chairman. Ibyo jewe mbikubwira bodi ya apeli. Kandi bodi ya apeli. Nase bodi ya apeli ni ruyagariyo. Ni chairman niyo mpamvu nakuye ati mubishireho. Nyina niyo mpamvu natwe twakubwiye tuti chairman icyo yakagombye gukora. Nukumenya abo yashyizeho ngo bamufashe gushakakira apeli abakinnyi. Nasanga bamujyobya nyine nibwo cyabayirukana. Jewe mbona no kubashyiraho nabashyire mu myanya yanditse nibyo twavugaga mu kanya. Imirimo yanditse ni utanga kazi bodi apeli ni hari ni sho urabona ko byibice. Uko biragwe ko uretse nibyo tuvuga. Kugira mukasa nacyo wamubaza arakubwira ati ngiye uzu ko ndimo oya ariko nanone abandi mukasa chama nafite ingufu zo kuvuga ngo azanye mukasa nk'umukozi cyangwa bodi ni imwemeze ugera razifite arazifite none se n'utuje kwa umuyobozi wa bodi nagera umuyobozi wa bodi bodi ifite abayobora bende niwe ni chama ariko bavaje muri bodi bakambwira ati ngiye chama urumva iyo baguhaye umurimo cyangwa se baguhaye ikintu ngo kiyobore ugaragaza raporo yuko hari ibibura nyine wenda nabigaragaza niba ari muyo myanya kandi hari abakora tubona se ubu abose se abakoze ni usha vice president ni usha vice president oya kandi ariko yamusaba ni usha secretary yamusaba aha nabo bandi rero usha usanga arabisabye niba ngo muye kandi bahari bakora bakora kandi bakora nk'aba volunteer n'abakoze aho gukora nk'abantu nk'aba volunteer rero wabirukana kwavuga kuti murabibona ahubwo ryo wakabaye weshiri uvuga ati mbere murabibona ko ndi ngiye nyine kuko ahubwo ni ibijyabi n'abantu bihangira imirimo hariya ngo twihangira imirimo bigezaho mutangazaje bagera Tanzania shehe akavugira apeli bise rayivugi nyuma y'amatora se ninde wavuze umwese umuvugizi yaragiye kuko apeli yatoya ati nk'abanyarwanda umuvugizi cyangwa uyoboye delegation yari yagiye umuvugizi yamufite uyoboye delegation Georgine eh none umuyobozi si umubitsi none se kuri kagaragara muri stati ya apeli agaragara nka secretary general muri CAF niwe bazi muri licensing batanze muri CAF Georgine niwe secretary wa apeli none se ubwo niwe ugomba guhita avuga niba babona nta bushobozi afite bwo kuyivugira ubwo bakaba batoranyije nyine shehe nyine nta makosa nyine njewe icyo mvuga ubu apeli turayibaza nde turayibaza chairman nyine yabikubwiye ariko ni wibazwa kuko ni wigaragara ko apeli ni wowe turayibaza chairman ariko twebwe nk'abasesengu abayikoramo ibyamfura mbi turabareba nyine urabareba ariko yabikubwiye ati bimbaza chairman ntabwo ajya kugura abakinnyi hari uwo yatumye ariko nawe urashaka kwica gitera urumva chairman eh nicyo baza kwica oya ngeri kubanza kwica ahubwo iki ntabwo ndi kwica mbere yo kwica gitera ndi kubanza kwica ikibimutera kibimutera none se gitera yishize uwo ngo kibimutera yishizeho iki uwo nyine kibimutera yishizeho nyine nibyo turi kubwira chairman hari abo yashyizeho bamuteza ibibazo wese barabimuteza wenda ntabwo arabibona ko babimuteje kandi bamufasha none se abantu bari kumutera imijugujugu bamubwira nawe urumva wakabaye nk'abantu ba media wenda yashyizemo sibyo ni gute chairman ujya gushaka kunyomoza urumva umufana uzicara kuri mikoro kuri cano ya YouTube agavuga ati ibi nibi nibi sibyo ntishoboka urumva ubujyanama bwawe wakabaye ureka intego z'iki hatari unyomoza nta unyomoza nibyo biragaruka ko iyo myanya ituze n'ubundi nange reka mubaze mutangaza oya ba PR bawe bagomba kukubwira ibigomba kuvugwa nange reka mubaze ba PR se sabo nyine ndi kuvuga ni mu bajyanama nyine bayobya nyine ibi none se mutangaza uri chairman wa PR n'urugero ukaba wazanye abakugira inama bo muri Reyo nabo muri Kiyovu nabo muri Mukura nabo wa S Kigali urumva ubundi kugira ngo uzabone inama njewe rero ndidabura urumva akugira ngo njye kugisha abantu inama ngo bajya bavuga ngo abahigi benshi bayobya imbwa burari birangira inama bakugiriye ari iyo kugira gute kuyobya gusa jyewe atari iyo kubaka icyo mvuga ni icyo twagarutseho ku munsi w'ejo apeli ikeneye sitirikitire y'imiyoborere ya nyayo kandi ibyo ngibyo bigomba kugirwamo uruhare na chairman ubwira urwego rwa ruyobora apeli bwo bodi ya apeli cyangwa se abayoboye apeli ubwo ni ku rwego rw'igihugu ati dukore dutya nkeneye niba ari CEO nkeneye niba ari technical director
ngewe urwego ruyobora APR ku rwego rwo hejuru sibyo mwemeza chairman w'ikipe rwemeza nabandi bantu kuko ibirumva nirwo rwakabaye rufasha chairman kumubakira kazi k'igihugu nawe nabibabwire urumufasha natwe akazi k'itangazamakuru cyangwa se naba nyamupira bamufashe kumwereka ikibazo kiri baramubwira batabantu ufite nubwo bitwa bavolontari ahubwo ushobora gusanga ibyo bicara ibyo bikomeye kurusha none se bamwimye budget yo kubashiraho bamwimye budget yo kubashiraho yakiraho bake atafite ahubwo yasinyira se APR buza abantu bashoboye banyabo nyine n'abakozi basabwa umushahara nereze niba nayo bamuhaye APR buza abavolontari bayo none banyabo ahubwo ariko nabo ugomba kubareba hari abanyabo bashobora kuza bafite inyungu zirenze oya abo banyabo b'ikipe ya APR nyine ariko usanga nabo bafite karakteri y'ubusambo abo ni abanyamakosa mu byo bakunda umwana yamena isukari wawe ku rutugu umwana w'umuturanyi ari wo waza akayikwiba n'umwana wangije wamenye isani y'iwabo ibyo rero nibyo akwiriye kureba akaba yataba volontari ndi mukuzana sibyo kuba nteje abantu ko bambitse ikipe ubusa sibyo nazanye abanjye basanzwe bazwimo bakaba wa mugani wawe ati imbwa yiwanye kurya ikurundarunda oya urumva mutangaza umuntu uri ku wakoze amakosa mu byo akunda ibyo tubibara nk'amakosa ariko njyewe simubara ko ariwe wagiye ubazana n'abandi bazanye ariko noneho umuntu wakoze amakosa mu byo adakunda abikora n'ubugome bwinshi cyane ati nari nabuze aho nyisenyera none ndimo ndakirangiza ntibyanabaho da none twakubaje tuti nta bavolonteri ba APR ba nyabo yabona bo gushyira muri iriya myanya itanu sibyo ujye uvuga ari umukozi uhembwa sibyo avuye muri iyo kipe inaka azi ko ari umushahara azabona sibyo ashobora kubikora nk'umunyamwuga ariko naba ari umuvolonteri adasanzwe ayikunda azabyangiriza urabyemera ni ukuvuga ngo niba ari umukozi nk'uko wabwiye ati eto yaje ari umukozi yagomba kubikora nk'umutima we kugira ngo ahembwe sibyo ariko kuza urumva atari umukozi atari umukunzi ari umuvolonteri sibyo akaza avuga ngo agiye kugufasha azabyangiriza ni iki kimuzanyemo nk'inyungu yihe kaje kureba inyungu ye mufuka ni wowe wundi uzakubwira ati runaka ndabona ari ukwiye kuza muri APR bitewe n'ibyo bavuganye n'icyo azamukuraho n'icyo mukinya azamuha cyangwa se akajya kunegosiye ibyuma nibishaka bigagare ntacyo bimubwiye pfa kuba yayakuyemo ariko ibyo byose uri ni cyaji n'uwo ceyamani ahubwo umenya igikombe cya Rayon cyaje umenya ari wo mwaka hari bavuze w'imyaka wa nyuma y'imyaka rwose igikombe kikaba cyane hariya 2014 yaragitwaye 2014 yaragitwaye kuko nyine iyo yatangiye izi mutangaza cy'abantu bavuga uwo muntu wavuye muri reyo ibya APR bidogere ntibinamubabaza cyane hariya babyita ngo iki babyita ngo niye apfa kuba yakuye mark noneze nkubwire nk'umwe ejo bundi yacije imodoka ajya mu nzu arambwira ati naragiye wagiye ishyura hari ibyo bita yegere yagiye yo kuwa kanga iyo hatangiye ibintu nk'ibyo aravuga ati wagiye ugiye ibyo umaze iminsi uvuga ntubizi iyo hatangiye ibintu nk'ibyo kanda akanyenyeri wishyura abafana bamuvugira izinduru kubera iki urumva yatangiye kubona ko inzira muri APR zishobora kuba zitakimeze neza zishobora kuba zamagana iyo hatangiye ibintu nk'ibyo bya yegere muri APR Rayon Sports igikombe kiba cyaje niho baprofitira mu bibazo nyine urumva uwo mwiryane abantu barwanira kwinjira muri ekipe abandi barwana hanze rega ni kuriya nabwo 12 ajya kuvamo ni gutyo byagenze wa mugani nawe wakubitira kuri kira gikombe none haba hari abantu ahubwo nanone muri APR nanone ahubwo ntangiye kugira amakika bashobora kuba bari no guhihibikana bashaka ngo uyu mutoza natsindwe nabyo ntawamenye si wenyine ahubwo n'ubuyobozi baburwanya kugira ngo buveho uyu mutoza natsindwe ngo bakinye n'ibiki ngo akinisha gusa rero ni dasi tunabivaho wenda bya APR bwa nyuma by'inama yabaye ku mugoroba ntabwo ndamenya imyanzuro inama yo yabaye ya bodi ya APR
sibyo irimo kwiga kuri ibyo bimaze iminsi bivugwa komite yabo ituzuye ariko niba nanumvise neza chairman bicwa kuba numutoza nabwo hari two bamubwiye nawe bafite ko bamaze atumutoza tona ari byo ari guhindura asa nawo bamubwiye kuzakinisha bari abantu ahubwo amayobera wa mugano yambiri amayobera iratsindwa mu buryo rero bworoke mutangaza amayobera aperi yatsindwa byinshi mwamutegetse gukinisha bari abantu azabikoreshe kubona gari uzaba wibitse nacyo bamubwira mwamutegetse rabo gati simwegeze mwabimbwiye ibyo nakibazo cyaba kirimo urumva gusa mu nama ya APR Football Club yize kuri byinshi imyanzuro yo sinayikandagira yewe imwe baraza no kwigana n'abafana ku mugoroba ku nama nayo yabafaniza kuba ku isasa 9 ikaza kubera ku cicaro cha APR ahubwo ahugiye ya makomite y'abafana gese ndi muri komite z'abafana wowe bahiriyo twinkika cyeze ko ndi umunyamakuru ndi komite y'abafana urumva nayo ikaza kwiga nyine ibyerekeye nuko abafana bazajya Tanzania nite nuko bagiye gufatanya gufaniyo kipe nko muyobozi yabasabaga kuguma hafi y'ikipe nko ejo bundi bari baje ngiyewe n'icyatuma uwo mwuka mubi watangiye kugenda ugaragara ugenda uhoshwa kukurumva byamaze ko babirebire cyane ariko ubwo munama imyanzuro akanya kukanya ndimo ndayikurikirana ejo tuzayibagezaho sho rwose bikunza nubwo bambwiye bati ishobora kuzaba nyuma ya match ya zamibanze ariko mutangazaje na Faustinho mbere yuko aba bantu muri APR bashungura iby'umutoza n'abakinyi babanze ubwabo bashungura ikipe yabo cyane cyane bishingiye kuri iri y'imiyoborere ku makuru se ufite mutangaza nubundi abo tuvuga si bose bari gongere bakajyana nayo Tanzania abo bose iyo tsinda twavuga gari kiri buhinduke Tanzania nyine barajyayo harimo abaza kujyana na APR bavuye mu kigo cy'igihugu abavuye mu bindi radio abaza oya ndavuga bari abasanzwe bari aba babashehe ba anta bazagenda kuwa gatanu iminsi iracyahari urumva nanjye ndacyari hano nkumeje gukurikirana buryo umunsi ari giye ugera kuwa kane cyangwa kuwa gatanu nyine wayagwiriye yes kabisa bwo rero nibyo ngibyo bya APR irategura iyo izahaguruka ryari kuwa gatanu kuwa gatanu.